football na here mu ikipe hano mu rugo Kicukiro ikipe bita Dream Team yo bita Kaisire Jacques coach wanje ari Nonde Mohamed za kuhava Gimuhanga wari kumwe n'abahebana muri Dream Team Dream Team na ndi kumwe na ba basi ba Thierry ba Yves Thierry yakinaga muri mukuru wasigaye akina muri Rwanda ya aya basi nawe twakinanye no muri gicumba kina no muri Enteseri amwe na Keverage turakina na Ishimwe Keve Saido abandi bo ndumva benshi batagikina rero mva hano Kicukiro girirwa amahirwe mbasha kujya muri Muhanga mvayo nca muri gicumbi wavuye Kicukiro kajya muri Muhanga ndumva igihe navaga muri Kicukiro twari tuvuye gukina i Burundi dukina match amikari Nyamirambo umutoza arambona antwara hariya ndumva ni nka 2014 2014 niba wari ufite imyaka ingahe 2014 icyo gihe neza 2014 nibwo nari maje kugira hafi mu myaka 16 ndumva 16 17 ubwo nahise ngenda hari komereza muri Muhanga rero komereza Muhanga ndahavanga igicumbi Muhanga mu cyambere Muhanga nageze iri mu cyambere imanutse twita tuhava mpavanga igicumbi n'igicumbi nayo nkina mbona kuza muri police kariyeri yawe ko numva ari ngufi kandi hari abakinnyi mwakinanye batagikina n'umupira wowe uyijije ute bo kariyeri yawe wumva ari nziza ishimishije cyangwa wumva igicumbagi ntago navuga ngo kariyeri ni nziza irashimishije kuko ntago ndayisoza ndacyayirimo ndumva nshaka no kugera kuri byinshi byiza imbere ukaba ufite imyaka ingahe mbere 25 wumva uzasoza ufite nk'inga yewe nzasoza umupira numva ntagifite imbaraga zo gukina ntago nshobora kuvuga ngo ni mu myaka ingana iki ariko nzasoza umupira numva ntagifite imbaraga zo gukina kuko ndawukunda cyane kuva muri gicumbi ujya muri polisi tugereranyirize ayo ma ekipe polisi abayikurikirana bavuga ko ari ikipe ihembera igihe bakinnyi babayeho neza no kuva muri ubwo buzima bw'igicumbi benshi bajya bemeza ko busharira nubwo umbwiye ngo mbigereranya ni ibintu umuntu atagereranya kuko polisi kwigereranya na gicumbi ni ibintu mbese tutabasha kugereranya gicumbi ni ekipe nziza ikagihura n'ibibazo byo kuba yabura ubushobozi ariko polisi ni ekipe ifite byose ifite ubushobozi ekipe nziza mbese urumva hari namwe navuga ko nateye mu buzima kuko niba wenda igicumbi naramaraga amezi atatu ane ntarahembwa ubu ku kwezi nkaba mpembwa neza ndumva ni intambwe ishimishije ntabwo ari ibintu nagereranya kuko itandukaniro rirahari kandi riragaragara muri gicumbi twibutse nk'ibihe byaho wibuka byaba ari bibi ishari rivuga uti iki gihe araho nageze ndakubitwa nitabaza umuryango byaba ni byiza okay gicumbi icyo na ikintu cyiza nashobora kuvuga gicumbi nubwo hari ubukene ariko amanota yarabonekaga tubifashijwemo n'umutoza wacu ibihe igihe numva gishobora kuba cyarambabaje muri gicumbi nibihe twamaze amezi ane tudahembwa dutsinda na match eshanu zikurikirana nabwo tutarahabwa prime ariko umutoza bigeze akajya tubwira ngo nitwikinire icyo gihe ni coach Ruremesha wadutozaga akajya tubwira twirebe ibyo by'amafaranga twikinire uzagira amahirwe azabona indi ekipe nziza ishobora kumufasha kandi koko ndumva muri iyo minsi twarakinnye tubasha gutsinda Rayon Sports 2-1 ni mu bintu by'ibihe byiza ntabasha kwibagirwa muri gicumbi nubwo byabaga bikomeye ariko kuba byibuze n'amanota yarabonekaga ukaba waca ku muntu akakubwira ati kuraje ibyo byabaga bihagije hanyuma se winjira muri National uri muri gicumbi wabyakiriye ute wabimenye ute ndumva kubyakira nta muntu n'umwe bitanezeza w'umukinnyi cyaba yifuza no gukina ikipe y'igihugu nge babimbwiye ndi mu myitozo kwa kabiri ari ndo bikubwiye niko coach okay coach hariya tukiba igicumbi twebwe
icyo gihe twari turi nk'abana dufataga nk'abana yaraje arambwira ati ubwo ngubwo wagaye mu ikipe y'igihugu wagenda nyine kuri turangije imyitozo nk'ibisanzwe arambwira koca ubwo urumva bishoboka mbese njye ntabwo nabyumvishaga rero ndamubwira ejo mu gitondo uzagende muri okare n'abandi ni ikintu cyanejeje kuko ntabwo nihanganye nahise mpamagara umubyeyi wanjye n'abantu bo mu rugo ndababwira kuko numvaga kuri njyewe binejeje kuko nicyo umuntu wese aba yumva ashaka iyo ari umukinnyi noneho rero kuva muri igicumbi ujya muri polisi ninde muntu waba waragizemo uruhare ninde muntu waguhamagaye bwa mbere kugira ngo mujye muri iyo dire njyewe muri icyo gihe twaratashye tuza twamaze igihe kinini tudahembwa batanga ikiruhuko tuza mu myitozo ama ekipa arahagarara nza Kicukiro nk'ibisanzwe nje mu myitozo ndikuzenguruka ikibuga ndumva icyo gihe polisi yari iri mu myitozo mbona uwari SG bamwita Mayira maje kuzenguruka ikibuga baje gukora nyine ntanze ikibuga arampamagara turaganira ndumva ahita ntwara ntago mvuze ngo hari umuntu ngo byaciyeho arahari ibyo aribyo byose arahari ntago bita biza gutyo ariko umuntu sinigeze mumenya kuko icyo gihe barampamagaye baramvugisha mbona nyine kontra barayimpaye ariko sinavuga ngo hari uwakoze iki nshobora kuvuga gusa icyo nzi cyo ibyabaga byose nabwiraga abatoza nibo bangiriye inama bikanshobokera gusinya bijya bivuga ko abakinnyi bagorwa cyane yagera mu ikipe nka polisi ikipe nkuru yabonye amafaranga agahita ashita aho kugira ngo atere imbere amakipe yaba bari reyo aperi polisi nta kurenga aho ngaho umuntu wavuga ibyo wenda ahereye ku ngero nyinshi z'abakinnyi ndetse akajyanye no kuri wowe bati yaraje sezo ya mbere iramugora atsinda 14 ari mu Mavubi ariko ubu ngubu twaramubuze uwo muntu wamusubiza iki yaba afite ukuri ikintu nemeranya nawe wenda umuntu yagiye kuvuga ikintu agendera kuri kriteri ze zitandukanye nshobora ku ruhande rumwe kumwumva afite ukuri kuko afite ingero ashobora kuguha ukumva zabayeho ariko nawe ushobora kumuha izindi ngero akumva ntibyabayeho buri muntu kuri kote yaba afite ukuri gusa njyewe icyo nzi cyo iterambere ryangizeho kandi ikindi hari ikindi yonda gishobora kuba gitandukanye iyo uri muri ekipe nkuru ukagira amahirwe yo gukina iyo ukinnye mace nziza usubiramo iyo mace yanze ni ibintu bibaho ku mukinnyi uwo ari we wese utanga umwanya kuri mugenzi wawe nawe akagerageza amahirwe nawe iyo ukinnye mace nziza kugira nawe wongere kugaruka urategereza wenda kugira nawe azakine mace mbi cyangwa se nta muntu uhora muri forume agera muri meforume rero biba bitandukanye nko kuri ariya maekipe mato ushobora gukina mace mbi ikanga ejo ugasubiramo kubera amaefekitifu y'abakinnyi ntabwo biba bingana ariko nka polisi urugero na ekipe nziza irekirita umukinnyi mwiza mu rwanda uwo mukinnyi nawe aba akenewe gukina niba ukinnye nabi bamushyiramo nawe agatanga imbaraga ze baba baramuzaniye gukina nk'uko umutoza dufite abitubwira nta mukinnyi wo kwicara uba uhari ugaragaje ko imbaraga zitari kugenda neza atanga umwanya kuri mugenzi we ubu nta bibazo by'ubukene biri muri polisi bigendanye n'iyi coronavirus kuko hari andi makipe babwiye ko batazabahemba hari andi babohereza make make ntibabahembe ariko bakabohereza yo kubafasha mwe na polisi abakinnyi ba polisi na polisi mubanye muti ni ibisanzwe mu bijyanye n'imishahara n'amikoro ekipi yanjye ntacyo nyishinze kabisa itari kigeze mesaje urayibona nta kibazo nimujya murenza zinga ahantu uri mubara ku kwezi ukwezi ntabwo kurenga hagati ya 25 na 30 muri tare icyo gihe nta kibazo kabisa ubutegereje ugatanga icyizere kuri famiye ati murarya nta kibazo ndabona batubwiye gusenga hari n'abandi bakinnyi babivuga ko byuka bagasenga nyamara abakinnyi bajya babashinja na feye hari n'abasenga bafana ntibabyemere mukabanza mukajya mu ruziga mwese musenga ariko bamwe bakumva ko ari feye abandi bakajya mu izamu abandi bagafungara banasenga ibyo bintu nawe ujye ubibona wakuze ubibona ubundi noneho nk'umuntu wagezemo nawe wabikekaga uri mu birebera hanze wasanze bimeze bite njyewe nk'ubu nshobora kuguha urugero mu rwanda dufite amadini menshi twese dusenga bitandukanye
Je niba ngiye kujya mu kibuga ngasenga mugenzi wanjye uko ari busenge ntago bindeba. Ura niyo mpamvu abantu dusenga bitandukanye hari ujya kubona ukabona mbere yo kwinjira mu kibuga nibwo abanje gusenga undi arategereje match igiye gutangira kumwe arbitre amaje gupanga abakinnyi ahagaze mu kibuga arasenze. Abantu icyo gihe nukushije umuntu wo utazi umutima w'ukuntu ameze. Jyewe ku giti cyanjye kuko ntawe ndebera sinzi ku giti cyanjye ndasenga mbere yuko njya mu mukino ndasenga nta kibazo. Hanyuma se feye wenda watekerezaga ibyo byose nawe warazitekereza gukira umwana utarinjira mu kibuga waje gusanga bimeze bite muri vestiaire kuko bijya bivugwa hari abakinnyi babikoresha. Okay, je nshobora kuvuga ngo byanze bikunze ushobora kubyumva nkuko ushobora kubyumva nanjye ndabyumva ariko niba se iyo feye ibaho ukabona nk'umuntu wenda n'urugero bashobora nk'umuntu ashobora kuvuga ati wenda Ephraim n'urugero arayikoresha ukabona Ephraim nta improvement yari icyo gihe byakoresha birabeshye ye ntago mbyemera kuko kwanza nabanza nkarebuje kubimbwira ngo kora iki wameze ate ntago ushobora kumbwira ngo urame ikintu nawe ubwawe ntacyo ufite ubwo se byanze bikunze feye ni ukubyumva nk'uko n'abandi babyumva nuko mbyumva. Ni igitego watsinze nka rutahizamu kikagushimisha kurusha ibindi ni ryari? Ni byinshi ariko igitego ngiye natsinze kikanshimisha shobora hari ka ebyiri ni ibitego bibiri natsinze muri quart de finale. Icyo gihe twavuye mu rugo twari tumaze hafi ibyumweru bibiri mu rugo tutari gukina kubera tutari guhembwa muri Gicumbi tutadukina match na Mukura hariya kuri Ferwafa kiba cya kibuga. Mukura tuyitsinda 2-1 byose ari njye ubitsinze. Igitego cya kabiri cyaranejeje cyane oya byari mu gikombe cy'amahoro ari eliminatoire cyaranejeje cyane kuko uwo munsi bari batubwiye nidutsindwa ntago baduhembaga bazanaga amafaranga ku kibuga mu ntoki mwatsinda akaba ari bwo bayabaha prime. Icyo gihe niyo mafaranga yanejeje kuba uri mu rugo nta kintu urareba iyo ntago wabwira umubyenge urakora cyangwa wirirwa ahantu akajya abona nta musaruro. Icyo gihe icyo gitego ko cyari n'icy'insinzi cyaranejeje cyane. Indi kanshobora kuvugaho ni ka ya match ya Rayon Sports icyo gihe ari kwiruka nkiri igikombe tunganya igitego kimwe kuri kimwe ubwo bwa mbere navuga nari nkiniye kuri stade yuzuye abafana iriho abafana benshi icyo gihe naritsinze igitego nacyo kijya kinezeza kuko n'ubwa mbere nari nkiniye kuri stade iriho abafana benshi ubundi izindi match nazikinaga Gicumbi acyo cyaranejeje urebye. Ubwo ni ryari ku yestade? Twari twakiniye i Nyamirambo ni mu mwaka wa nyuma ngiye kuza muri polisi. Ariko Dominique kuva kuba kininye ba APR ukagera no kuri Gicumbi abenshi babajije ibihe byiza bagize n'abakininye kera na ba Dede Bizimana birefera kuri APR na Rayon Sports ariko ubwo kubera bo ari muri APR nabo bakirefera kuri Rayon Sports biba bitandukane gutsinda igitego ku munota wa nyuma ugitsinda Sunrise cyangwa se gutsinda ikintsinzi nkuko ngo kwabivugaga ugitsinda Sunrise no gutsinda Rayon Sports kuki benshi ari ibintu baba bibuka biba bitandukaniye kandi byose rimwe na rimwe ari n'amanota 3 cyangwa se niyo match wenda mwebwe nta nicyo yabamariye n'umundi mwa kipe yari irimo imanu byanze bikunze niba hari ikintu kinezeza urugero nge ku giti cyanjye nk'impamvu nshobora kubivuga uri gukina urugero nka Rayon Sports cyangwa APR ugatsinda igitego hari ikintu muri wowe wumva kubera byibuze stade bayuzuye ntabwo ari kimwe nko kujya gukina ahantu ugasanga nta mufano uhari mu gakina hari ikintu kuko iyo stade irimo ambiance biranezeza cyane. Ngo ntabwo ujya unezerwa muri polisi kuko ni ikipe ifite abafana bake. Ikintu kijya kinezeza muri polisi ni ugutsinda ikipe ifite abafana ibyo bintu bya mbere binezeze abo bita benshi ariko ubu ngubu dusigaye dufite abafana benshi da stade dusigaye dukina irimo dushyigikiwe dusigaye dufite abafana benshi. Tubwira amafaranga ya mbere ya football wakozeho yarangahe hari ryari? Okay, ni nkijyaye muhanga nagiye narakerewe nsanga bamaje amezi abiri batarahembwa bahembye bahemba amezi atatu n'ibihumbi 240.
aya niyo mafaranga ya mbere menshi nakozeho yitwa yanjye icyo gihe icyo gihe kabisa. Amafaranga wahembwe kuruta amafaranga n'ubundi bampaye birutwa nuko bari kuyareka ukagenda winu ni ryari yaranga byari byagenze bite? Okay, ntabwo navuga ko nahembwe ni gihe nyine muri gicumbi twari dufite ikibazo cya mikoro bakaduha amafaranga bari kubara amatike buri muntu bitewe n'ahantu agenda ataha bakabarira kuri moto. Aha, babaraga kuri bis bakabara kuva Nyabugogo bitewe n'aho umuntu agenda ataha nyine mbese ndumva aricyo gihe baduha amafaranga make ya ndumva hari n'ibihumbi icumi ndakeka. Mwari mumaze igihe kingana iki mudahembwa? Ndumva byari amezi abiri icyo gihe ntabwo byari bikabije cyane. Hari abantu mwakinanye? Maze kumenyera. Hari abantu bakiri muri gicumbi mwakinanye? Arimo umwana umwe w'igicumbi bita Muhumure ukinisha imoso ukina kuri gatatu. Ubu se iyo muganire ubuzima bw'igicumbi ujya ubutekereza kuvuga uti warakoze Imana? Ntago umuntu ajya yibagirwa ahantu hashobora kuba haratumye akura cyangwa agakomera. Igicumbi harimo hantu hamfashije kugira ngo umugabo mbashe no gutekereza. Igicumbi nabonye ko ubuzima butoroshye. Murakoze cyane. Murakoze namwe.